Itandukanye n'isanzwe bimeze bite? Umunsi wibagiwe kandi. Nibagiwe iki? Wanze ko umunsi chéri wanjye yaza kunsura. Ariko chéri wawe ntarareba, ntaramenya ni wahe. Ndaje kumureba uyu munsi, ndababeshya. Kanya yarabaje. Niyo mpamvu uri mu masuku. Suku nari mwiza. Aha ndaza kureba niba ufite amaso areba neza. Papa, n'ubundi utashye kare. Ahubwo nawe ndabona yatinze. Ariko nanga. Ni ubwa mbere mubonye ugenda muri karitsiye kuma amahoro. Ubundi ni aha, niba turi aha ni aha ngaha. Ese ni aha cyangwa ni aha? Ni ya mikino bajyaga bavuga se? Oya. Umva se. Gerayo, gerayo, Ase gerayo. mbwira man, twiruka cyane. Giye mbona utugiye utarwiyambitse man. Ubundi uretse ko wenda nshobora kuba nayobye cyangwa wenda akaba hari ukundi Ariko byagenze. njye ndahasanzwe, ntanakuyobora. Ese ni ikibazo ki? Bari uko ngeze mu mihanda nazi ndabonaho hose hasi, ariko naha kubera ko yambwiye ahantu hameze gutya. Shyira umutima hamwe umbwire neza, bimeze bite? Njyewe ngiye hariya hepfo. Hepfo hano? Gira iyo agiye. Hari icyo nagufasha? Kimwe, ehe. Se wahe njyewe mba amazi hose, mbwira ngiye aha. Kwa muganga. Hitamo kugeza. Naho akari iwanyu. Cyane ugiye kwanjye. Ngiye kureba wa mukobwa nigeze kukubwira kuri nkagushyira ni umwe nigeze gupositinga ku mbuga nkoranyambaga mvuga ngo ni chéri wanjye. Burya ntabwo nzi karitsiye z'iwabo. Nzi kuri gukina abandi. Oya, oya da. Burya muraziranye, muracata. Navuze ngo ndaza kujya kugira ahubwo Reka naha nkubwire, naha. wajya reka kwirarira. Oya, uriya mutoto kuko, ariko mwana, reka nkubwire, imbwa yarashyukira. Oya. Nimba ariho ugiye, reka nkubwire, mukobwa ntabwo yakwemera. Nawe uri imbwa rero. Dende, reka nkubwire. Nawe uzashyukwe noneho. Naha ariko nahandi. Umva, ntacyo si wanze kugarukira hafi, ntabwo nkuciye intege, ariko umva ha? Ah, ngo ugiye kuza kundeba hano ku muhanda. Ah, okay, nta kibazo, simbuka, simbuka. Nanjye ubwo ngubwo oya, ntabwo nicara kamagariro uzunda sawa. Papa, ngiye kureba chéri wanjye, ndaje. Hehe? Hano hirya ku muhanda. Uratinda urambona. Ako wa mukobwa uraroze? Ninde wanjye? Hari umuntu wakuroze? Nawe. Ko mperuka wirwa wirukanka ngo wagiye gusenga se, usigaye unywa inzoga zitubimenya? Iki ni igiki uzanye hano muri uru rugo? Sinzi chéri wanjye. Chéri wawe se? Chéri wawe umeze gutya baho? Njyewe ndi umusitari, njyewe ndajya no kuri ma stage. Iki kintu ni icyahe uzanye aha ngaha? Gusa n'utari chéri wanjye watubwira akakubwira. Ariko ugira amaso yo kureba? Ubu abahungu bose bari muri aka gakaritsiye hose waragiye ujya gutoranyamo iki kintu kimeze nk'igihindu gembe, nicyo uzanye hano mu rugo iwanjye? Ese nakunze? Ndi wakunze njyenyine muri izi saro. Uri uwahe sha? Uri uwahe? Mbiyo mu cyaro ahantu, ariko ni njyewe ugiraga ama style no mu mujyi bajya beremeraga cyane. Style zimeze gute? Izi ngizi, izi myenda nizo njyana no mu rusengero nkasenga. Niko wanje, iki kintu ni icyahe uzanye aha ngaha muri uru rugo? Umubwira ko ari chéri wanjye, uyu ni umukwe wawe. Nibeshye hagira uwinjira hano, murambona. Twinjire, nihagira umuntu winjiza aha ngaha iki kintu nongera ubu narekura imbwa zigakirira aha ngaha. Iki kintu uzanye Ndazitinya, n'iwacu zo kwa Bizimana zazinyishe. Iyo zikurya zikaba zarakumaze, ubu ngubu iyo mpabyero zikurya mba naraguteyeho umunyu. Iki ni ikintu uzanye? Wibeshye ugira umuntu winjiza aha ngaha. Noneho nawe urya inyama z'abantu, njye ndi umuntu. Se tubigize nera. Ega we, usebye gute se? Njyewe ubu ndagusebeje noneho ko nawe utangiye kwicuza, naho wambwiye ngo uzankundaga by'iteka ryose. Nese ubona papa atakwanze? None se papa ubundi niwe nzarongoraga cyangwa nzarongoraga wowe? Gusa nagukunda gute papa atakwishimiye? Aramaze azabaga mu rugo rwanjye nawe se, cyangwa azaba mu rwanjye gusa, hanyuma urwe arusige? None ubu urabona ndarara hehe? Urarara heza, ibyo birandeba. Nushaka uze tugende turare mu rugo, ariko we nanjye mbaga iwacu. None wumva bigenda? Twavaga mu rugo iwacu, natwe tukabagayo. Tugi wowe. Wari Wowe. ubizi n'ikindi? Nyizi hehe se? Uyu werekeza amagutari. Tugende ubwo, niba ubyanze ubwo tugende. Noneho bara Tugende nyine. Noneho baranzirika, tugende maze ngo werekeze. Kujya imbere se wowe niwe? Okay, tugende nkwerekeze. Ndamwica, ariko sinzi n'aho ajyanye n'iyo ngegera, ndamwica. Uvuye he? Ariko mubaze Anje wize amashuri yo kumarika. Ubundi se ajyaga niga ngahe? Kiriya kintu waruzanye se nicyo kwanda ubundi ni ukubona ugenda wirirwa ahangaha, nyoko yirwa gushima nguza ubwenge, naho byararangiye, ubwenge bwawe buba mu birenge. Nzongera kubona ingegera nk'iriyo uzana hano muri uru rugo, uzambona. Muri nkawe wabigenza? Ari nkanjye nabigenza nte? Najya gushaka umuntu muzima, ntabwo najya gushaka ibintu bimeze nk'inuma. Ubundi se uriya muntu ubundi abaho? Biriya bintu yari yambaye mbega ni ibikira? Ipantaro si isurubeti se? Isarubeti se bayijyana gusura abakwe? Baranka bara, ntabwo nkeneye. Nibigenda kuri uzaguma ahangaha. Ubu kwicara hano mu rugo rwawe wumva bikuneye? Aho kugira ngo ushake umuko umeze nka kuriya wambaye ibintu bisongoye nk'amahembe, waguma hano muri uru rugo. Tumye agenda se? Sanga nyoko mu gikari, ihute. Yendera. Agenda gutumye, uretse turabivuganaho wowe na nyoko.